Izi mbwa ziba zibyutse umuntu aya masaha koko. Nta kibazo, genda ukaze kazaza. Umeze ute? Ameze neza, nta kibazo. Nanjye ubwo ndeba ahangaha turi kugenda tubarura ngo turebe urubyiruko ruri muri uru Rwanda. Ahubwo se muze hariyo ra? Muzehe yagiye ku moto, ni nako yagiye gutera amazi, yagiye mu murima arahita gushaka utwatsi tw'amatungo. Ariko se sha, ibintu uri kuvuga uri kubikura hera? Nyine yagiye gushaka utwatsi tw'amatungo, nta kaba kagiyeho. Ibintu wari uri kuvuga wari uri kubikura he? Nta kibazo muyobozi. Yaguze ibya karangamuntu se? Yari yabimbwiyeho nyine ko hari abantu baraza kubarura, akarangamuntu yari yakansigiye, sinzi niba najya kuba kurebera. Genda ugire vuba. Reka nze nkakurebe. Ndi kwihuta. Wari ukazanye? Reka ndebe neza. Ndabona ariko hano muri abana bangahe? Turi bane. Bane. Umwana wa mbere hano yitwa nde? Yitwa Gashyushyu. Byose niryo riri kurangamuntu? Ni Gashyuhe bamwita inaha. Ariko sha, waretse kuntesha umutwe ukambwira izina riri kurangamuntu. Ni mani iriho. Mani iriho. Ubwo ni Mani iriho Felicite. Mani iriho Samuel. Aha, uwa kabiri? Ni njyewe. Wowe witwa nde? Ntabwo nzi koko muyobozi. Ngaho nyumvira, naba nkuzi se byakuraho kuba ku buryo natakubaza izina ryawe? Nitwa Mahungu. Mahungu se niryo riri ku kurangamuntu yawe? Niryo banyakura, njye ntarangamuntu. Nose niba ariryo bakwakura, wowe witwa nde? Njye nanjye nitwa Mahungu. Niko wiyita? Nyine niyo mazina banyakura inaha ngaha muri karitsiye, bose barabizi, ariko nawe urabizi nubwo uri kwirengagiza. Oya, ntabwo njyewe iryo nkuziho ntabwo ari iryo. Njyewe iryo nkuziho ntabwo ari iryo, none uzirihe? We mbwira izina ryawe sha. Nyine ku ishuri mwarimu niwe wajyaga anyakura Twinge. Twinge. Nanjye iryo niryo numvaga nzi, ariko biba byiza rega iyo uri nyibwiriye. Nta kibazo, nzajya mbikora. Aha, uwa gatatu? Uwa gatatu yitwa Mabogisi. You can be prosecuted for that. Ntabwo uri kuntesha umutwe. Oh, I love her, Dad. I love her. Oh my. Yitwa Mabogisa, niryo zina tumwakura. Ndigendera njyewe, ubyibarurire. Hari icyo bitwaye se? Sha, uri kuntesha umutwe bro, mbwira amazina y'uwo mwana wa gatatu. None se nawe urambaza irangamuntu kandi uri umwana? Tumwita Mabogisa, niyo mazina ye. Niyo mazina ye? Waretse kuntesha umutwe ukambwira amazina ye ari kurangamuntu. Waretse kuntesha umutwe ukambwira amazina ye ari ku irangamuntu, nawe ubwo yumva ari mu irangamimerere ayo bandikisha. I don't want peace. I want problems always. Evariste. Evariste. Zana mbikwandikire. Oya. Utangiye kwihindura amazina, yitwa Evariste gusa. Uri kumbwira rimwe se kandi mu irangamimerere Ngahandika haza ibyo amazina. ushaka. Ubwo muzabyikosorera. Uwa kane? Yitwa Kadogo. Why are you running? Why are you? Wambwiye izina rye naryo riri kurangamuntu. Wese nta rangamuntu afite, niyo yaba ayifite ntabwo ibyo ni ibyo byose mwakora. Ntuzi ubundi ni wowe uhari wenyine, we ntabwo ahari. Cyangwa akamwakura se? Mubwire nyine Ajye mu kurebera nyine. Ibyo ni byo muyobo. Sha meze neza. Niwe bambwiraga ngo bita Kadogo. Sha amazina yanjye nitwa Kadogo. Ko wagira ngo mwese mumeze iki? Ngira amazina ari mwirangamimerere cyangwa ari kurangamuntu. Nitwa Kadogo. Wambwiye izina ryawe ukareka kunesha umuntu. Ubundi uri kumbariza iki amazina? Urareba turi kugenda tubarura buri rugo ngo tumenye urubyiruko ruzaba ruri mu Rwanda. Ni ibyo ngibyo rero turi kugenda. Rero ni Kadogo, rero niko nitwa. Yambwira izina riri mu irangamimerere. Ni Kadogo. Harya ngo ni Kadogo sha? Ni Kadogo. Ariko ndi n'umukozi hano mu rugo. Sinzi nimba mwaba munyeneye. Nose umusaza araza ajyarira. Umusaza ariyo. Niba umushaka najya kumukurebera arajyana. Genda umurebe nta kibazo ndamushaka. Sawa ntari bireka njye kumukurebera aze muvugane. Genda umurebe aze tuvugane. Sawa. Ìwọ là ń lọ ènìyàn ó sùn nìyẹn. Ibi sápá máa gbà ó kò yé nìyàn. Mumeze ute? Umeze ute muze? Meze neza. Nose muyobo. Yego. Hari ubwo mwaba mukinyenera? Oya ntabwo tugukeneye, ushatse wakwigendera wewe nta kibazo. Reka mbe nicomokeye none. Nganire n'uyu musaza. Ibyo by'amabarura se birimo amafaranga? Oya muze ntabwo amafaranga arimo. Ni iby'iki? Twari tuje kubarura, turi guca mu ngo kugira ngo turebe abasore bari mw'uru Rwanda. Ni urubyiruko mbese. Ufite abana bangahe se huko? Ni batatu. Batatu. Uwa mbere se mukuru yitwa Ndera? Yitwa Mahungu. Are you playing? What type of playing is this? This is playing. Niko nyine niko mwakoranye inaha bose. Abana niko bamwita. Oya mbwira iri kurangamuntu cyangwa mwirangamimerere ntari. Yitwa Maniriho. Maniriho arifite. Oya. Emmanuel. Uwa kabiri yitwa Gashuhe. Jesus is Lord. Mbwira ari kurangamimerere cyangwa ari kurangamuntu. Ari kubiki. Jesu. Kurangamuntu cyangwa kwirangamimerere. Yitwa Valesi. Valesi. Yego. Kubanza mugorana mw'uru rugo. Oya ariko umuntu aba amaze no gusaza. Cyangwa nta nubwo ubona yaza amazina. Oya ibyo ngibyo ubundi umukecuru niwe uba ubizi. Aba yagiye none. Aba yagiye. Uwa gatatu. Uwa gatatu. Yitwa Makariso. Makariso se ni izina koko? Muze wakihanganye ukambwira amazina nyayo. Inaha bamwita Makariso. Yewe nta musaza nta bana mwese muri ibigori.